ndabakiriye mwese yaba abo turi kumwe hano ndetse n'abari online. Dukomeje kwiga igice cya 30 kivuga ku igaburo ryera. Rero tugeze ku ngingo ya 6. Umwami rwose nadushoboza turarangiza, dusigaje ibice 3 ariko nibidakunda ubwo nyine tuzarangiza ku cyumweru. Reka rero nsome izi ngingo zose niturangiza tuziganireho nyine mu mwanya dufite. Ingingo ya 1 iravuga igaburo ry'umwami Yesu ryashyizweho nawe muri rya joro yagambaniwemo kugira ngo ryubahirizwe mu matorero ye kugeza ku mperuka y'isi, kugira ngo bihore biba urwibutso iteka ndetse bigaragaza igitambo cy'urupfu rwe bituma abizera bakomezwa mu kwizera ibyo barogeye muri we, kugaburirwa mu mwuka, gukurira muri we no kurushaho kwitangira rwose ibyo bahamagariye gukora, ndetse rikababera n'isezerano ry'igihango n'igihango cy'ubusabane bwabo nawe ndetse no hagati yabo ubwabo. Ingingo ya 2, muri uyu mugenzo Kristo ntatambirwa se ndetse nta n'igitambo ubwacyo icyo ari cyo cyose kiba gitambiwe gukuraho ibyaha, byaba iby'abazima cyangwa iby'abapfuye, ahubwo ni urwibutso rw'uwo witanze ubwe umusaraba rimwe ngo bibe bihagije iteka. Ni ituro ryo mu mwuka ryo gusingiza Imana ubwabo. Niyo mpamvu igitambo cya misa cy'ubupapa nk'uko bacyita ari ikizira cyane, kuko gisuzuguza igitambo cya Kristo wenyine wabaye impongano y'ibyaha byose by'abatoranijwe. Ingingo ya 3, umwami Yesu yategetse muri uyu mugenzo abagaragu be gusenga no gushimira kubwo umugati na divayi, bityo bikaba bitandukanijwe n'ikoreshwa risanzwe kugira ngo bikore imirimo yejejwe, gufata no kumanyura umugati, gufata igikombe, kandi bamara gufataho ubwabo bakanasangiza abandi bose. Ingingo ya 4, kwima abantu ku gikombe kuramya ibikoreshwa mu igaburo, kubizamura hejuru cyangwa kubitembereza ngo abantu babyunamire no kubibikira kuzakoreshwa mu yindi mirimo y'iyobokamana, byose binyuranye n'imiterere y'uyu mugenzo n'icyo Kristo yawushyiriyeho. Ingingo ya 5, ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo iyo bimaze gutunganyirizwa gukoreshwa nk'uko Kristo yagennye bigira n'isano na Kristo wabambwe nk'aho ari we by'ukuri, nubwo byo biba ari ibishushanyo ku buryo rimwe na rimwe byitwa amazina y'ibintu bihagarariye mu yandi magambo umubiri n'amaraso bya Kristo, nubwo mu buryo bw'ukuri no mu miterere yabyo bikomeza kuba umugati na divayi gusa nk'uko byari bimeze na mbere. Ingingo ya 6, inyigisho ivuga ko iyo umupadiri amaze kubyeza umugati na divayi bihindura imiterere rwose bikaba umubiri n'amaraso bya Kristo bwite, bakunze kwita ndabisoma mu Kinyarwanda kugira ngo wenda turusheho kubyumva, transisusitasiyo cyangwa mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose ntinyuranyije n'ibyanditswe byonyine, ahubwo inahabanye n'ubwenge bw'umutimanama wa kimuntu, isenya imimerere y'umugenzo kandi yabaye ndetse ikomeje kuba intandaro y'imigenzo y'ubujiji ndetse no kuramya ibigirwamana bukabije. Ingingo ya 7, abafata igaburo by'ukuri nubwo bafata ibigaragara muri uyu mugenzo ariko mu mutima kubwo kwizera kandi rwose mu kuri baba bafashe kandi bariye kuri Kristo wabambwe ubwe mu mwuka, nyamara si mu buryo bw'ibifatika cyangwa by'umubiri. Ni byiza byose baronkera mu rupfu rwe, nubwo umubiri n'amaraso bya Kristo bitari ibyo bigaragara inyuma, ahubwo mu mwuka kubwo kwizera bigaragarira abo bizeye muri uwo mugenzo, naho ibifatika bafashe byo bikabonekera ibyiyumviro byabo by'inyuma gusa. Ingingo ya 7, abantu bose batamenye kandi batubaha Imana kuko batabasha kugirana ubusabane na Kristo, bityo ntibakwiriye kwegera ameza y'umwami kandi ntibashobora gusangira kuri ubu bwiru bukomeye batizaniye icyaha gikomeye igihe cyose batarahinduka, bityo ntibakwiriye kubyemererwa. Niyo mpamvu umuntu wese wegera bidakwiriye ayo meza aba yizaniye gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami kandi akaba aririye ananywereye gucirwaho iteka.
ntabwo mu by'ukuri ntabwo ndi buze gusubira inyuma nongere kandi mvuge buri kimwe cyose, ariko twabonye ko mu by'ukuri igika cya mbere n'icya kabiri kivuga nyine imiterere y'uyu mugenzo, igika cya gatatu n'icya kane kimwe kivuga nyine uburyo bwiza bwo kurifata, ubundi icya kane kikerekana nyine mu by'ukuri uburyo budakwiye nyine gufata igaburo ryera. Ingingo ya gatanu yerekana mu by'ukuri ibikoresho bikoreshwa, ndetse kandi bakongera kwerekana nyine uburyo bukwiye nyine uyu mugenzo ukwiriye gukoreshwa. Rero igice cya gatandatu aricyo tugiye kureba, havuze ngo inyigisho ivuga ko iyo umupadiri amaze kubyeza umugati na divayi bihindura imiterere rwose bikaba umubiri n'amaraso bya Kristo bwite bakunze kwita transubstantiation, ubwo mbivuze mu Cyongereza kuko Ikinyarwanda rwose nacyo nticyoroshye, cyangwa mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose ntinyuranyije n'ibyanditswe byonyine, ahubwo inahabanye n'ubwenge n'umutimanama wa kimuntu, isenya imimerere y'umuntu y'uyu mugenzo, kandi yabaye ndetse ikomeje kuba intandaro y'imigenzo y'ubujiji ndetse no kuramya ibigirwamana ukabije. Rero muri iki gice mu buryo nyine ndabanza nyine nsobanuye mu by'ukuri inyigisho nyine ivuga nyine transubstantiation sinzi uko ndibuze, ifite izina rikomeye cyane ariko muyumve nyine gutyo. Rero iyi nyigisho turaza kuyivugaho mu by'ukuri niturangiza tuze kuvuga uburyo iyi nyigisho ihabanye n'ibyanditswe, icyo ni kimwe tuza kuvuga. Ikindi kandi turebe nyine uburyo ihabanye n'umutimanama wa kimuntu. Iyi nyigisho rero ni inyigisho nyine ya Romans Catholic cyangwa se nyine ya Gatolika y'i Roma ivuga ko mu by'ukuri iyo umugati cyangwa se iyo nyine dufashe umugati uhinduka umubiri wa Kristo nyine mu buryo bufatika, ndetse n'igikombe cyangwa se divayi ihinduka amaraso ya Kristo nyine mu buryo bufatika. Bakavuga ko rero igihe Yesu yavugaga ngo uyu ni umubiri wanjye nyine yabaga avuze umubiri we mu buryo bufatika, niko iyi nyigisho yigisha. Mu yandi magambo rero ni ukwerekana ko nyine umugati ukomeza nyine kuba umugati ariko natire yayo cyangwa se imiterere yayo igahinduka nguko uko nyine bavuga. Umugati ukomeza kuba umugati ariko imiterere yayo cyangwa imiterere yayo igahinduka. Rero bavuga ko mu by'ukuri iyo umupadiri niho none twasomye iyi nyigisho ivuga ko iyo umupadiri amaze kubyeza umugati na divayi bihindura imimerere rwose bikaba umubiri n'amaraso byande bya Kristo bwite. Ni ukuvuga nyine bavuga ko iyo padiri nyine amaze gushimira, twabonye ko iyo turi gufata umugati n'igikombe isengesho risengwa mbere n'abayoboye uyu mugenzo nta kindi kibaho, nuko mu by'ukuri ni isengesho ryo kubitandukanya n'umurimo usanzwe byakoreshwaga, bikaba mu by'ukuri bitandukanyijwe n'uwo murimo usanzwe bikaba bigiye gukoreshwa umurimo wejejwe. Rero muri Kiliziya Gatolika bavuga ko mu by'ukuri ku bw'inyigisho nyine bavuga ko iyo umupadiri nyine amaze kubishimira uyu mugati n'iyi divayi haba mirako, haba igitangaza ako kanya cy'uko wa mugati uhita uhinduka umubiri wa Kristo literari, ya divayi igahita ihinduka amaraso yande amaraso ya Kristo. Rero kubera iki gitangaza nyine kibaho padiri amaze gushimira uyu mugati n'iyi divayi, ubushize nababwiye ko mu by'ukuri mu buryo bwo uburyo nyine Gatolika nyine iyobora cyangwa se ikora uyu mugenzo nabi mu gitambo cya misa, ni uko mu by'ukuri
bemera ko abantu bo bafata umugati wonyine ariko padiri agafata umugati na divayi. Kubera iyi mpamvu, impamvu ya mbere nababwiye nuko mu byukuri ngo babatinya ko nyine urumva nimba ari umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo mu buryo buri literal cyangwa se mu buryo bufatika, babatinya ko mu byukuri abantu nyine bakwanduza uyu mugenzo, bakavuga ko rero mu byukuri ariko icyo nicyo bihibiye, bakavuga ko nyine umugati na namaraso n'umubiri n'igikombe cya Kristo iyo umuntu abisenge bita bihinduka nyine umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo. Rero bavuga ko ibi bintu byose mu byukuri byose biba bisobanura ko nyine Kristo agaragara muri ibimenyetso byose. Rero niyo mpamvu guha abantu kimwe biba bingana no kubaha byose. Rero kwizihiza uyu muhango bari gufata umubiri wa Kristo wonyine bihuriye rwose no gufata amaraso ya Kristo n'umubiri wa Kristo. Ikindi kandi rero hano berekana bavuga nyine kubwiyimira ko cyangwa se kubw'iki gitangaza kiba cyabaye ko Kristo bakimara gusengera uyu mugati n'iyi divayi bita bihinduka umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo, bahita bavuga ko rero mu by'ukuri kubw'iki gitangaza nyine ubutwari bwa Kiliziya nyine buhamya ko nyine mu by'ukuri igikombe ndetse n'umugati bikwiriye guhabwa abapadiri bonyine. Ariko impamvu babibaha ni uko baba batinya ku kindi kintu, ngo baba batinya ko mu by'ukuri bari bubaha abantu amaraso ya Kristo, kuko aba ari Kristo babonye ko ari Kristo nyine wabayeho ukuri, bagatinya ko nihagira igitonyanga cyaya amaraso kigwa hasi mu by'ukuri Kristo arabatakaye. Kuraba nyine ari ukwanduza wa mugenzo bitume rwose ari ibintu nyine bidakwiriye, bigatuma rero bafata umugati wonyine cyangwa se ariwo mubiri wa Kristo akaba ariho baha abantu wonyine, padiri agafata umugati na divayi cyangwa se umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo. Ikindi kandi nuko nyine ikindi bavuga nuko nyine uyu mugati n'aya maraso cyangwa se n'iyi divayi byose nyine nimba navuga ngo buri gace kose ka wa mugati na buri pati yose nyine ya ya maraso cyangwa se ya cya gikombe byose bihinduka nyine Kristo. Sinzi ikintu nimba muri kucyumva. Ni ukuvuga ngo nimba bafashe umugati nyine ntabwo ari ukuvuga ngo ni imbere cyangwa inyuma cyangwa ku ruhande, ni ukuvuga ngo umugati wose buri gace kose k'umugati nyine ni umubiri wa Kristo. Na cya gikombe ya divayi iyo bamaze gusenga bihinduka nyine amaraso ya Kristo nyine buri kamwe kose cyangwa se content yose ya divayi yose ihinduka umubiri wa Kristo. Niyo mpamvu rero iyo bamanyaguye wa mugati ni ukwerekana ko mu by'ukuri byose wa mugati wose ntabwo Kristo aba acitsemo, oya, ahubwo nyine ni ukwerekana ko kumanyagura ntabwo bicamo Kristo, ahubwo ni ukwerekana ko mu by'ukuri kumanyagura umugati ntabwo nyine bitandukanya cyangwa se bivuge ngo Kristo aratandukanye, ahubwo kubera ko buri mugati cyangwa se buri gice cyose cy'umugati kiba kigizwe n'umubiri wa Kristo, ni ukwerekana ko nyine byose icyo biba bisobanura n'umubiri wa Kristo. Rero kugabanya cyangwa se kuwucamo ntabwo bivuze gucamo Kristo, kubera ko buri gice cyose nyine kigize umugati cyangwa se iyi divayi yose nyuma yo kuyisengera ihinduka yose amaraso ya Kristo. Ariko rero icyo tubona ni uko iyi nyigisho ihabanye nyine n'iki, ihabanye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ntabwo mu by'ukuri Bibiliya yerekana ko iyo dufashe umugati tugafata na divayi bihinduka umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo mu buryo nyine bufatika ngo duhite tubona nyine n'umubiri wa Kristo ngo tuburye nyine kwa kundi wari umeze. Niyo mpamvu reka nsome igice cya 26 Matayo 26 kuri 27 rwose ni amagambo duhora dusoma, ariko atwereka neza yuko mu by'ukuri iyi nyigisho
nyine y'idini rya Gatolika ryemeza ko mu by'ukuri iyo umupadiri afashe umugati na divayi iyo abisengeye bihita bihinduka umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo mu buryo nyine buri literali mu by'ukuri ntabwo bihuye n'ukuri kubyanditswe aravuga ngo Matayo 26:26 bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira arawumanyagura awuha abigishwa be arababwira ati mwende murye uyu mu mubiri wanjye yenda igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese kuko hari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo babarirwe ibyaha. Okay, rero niyo mpamvu muri iki gice tumaze kureba nyine mu by'ukuri uburyo iyi nyigisho nyine idahuye no kuri kubyanditswe noneho turareba mu by'ukuri uburyo inyuranyije n'ibyanditswe hari aho nyine sama dusomeye ariko mu by'ukuri turebe uburyo iyi nyigisho nyine inyuranyije n'ibyanditswe niturangize kureba ibyanditswe turebe noneho n'uburyo inyuranyijwe n'ubwenge n'umutimanama wa muntu. Icyo tubona kimwe ni uko mu by'ukuri inyuranyije n'ibyanditswe kubera ko isobanura ibyanditswe mu buryo budakwiye. Icyo kintu nyine cya mbere nyine tubona hano ni uko iyi nyigisho inyuranyije n'ibyanditswe kubera ko isobanura ibyanditswe nyine mu buryo budakwiye. Nk'uko nababwiye nyine idini rya Gatolika ryo rivuga ko mu by'ukuri iyo igihe Kristo yavugaga ngo uyu ni umubiri wanjye bo bahita basobanura ko mu by'ukuri yabaga avuze ko uriya mugati wahindutse umubiri wa Kristo mu buryo ufatika ndetse n'igikombe niko bigenda ariko mu by'ukuri twibajije natwe ubwacu koko bibaye ari ukunguku iki cyanditswe gisobanura twibaza abigishwa bari bicaranye na Yesu bari kugira iyihe mitekerereze iyo koko Kristo ababwira ngo akabaha umutsima yamara kubaha akababwira ngo uyu ni umubiri wanjye nyine ritera cyangwa se mu buryo bufatika dutekereze natwe ubwacu abigishwa bari kugira ibihe bitekerezo muri uwo mwanya. Niyo mpamvu rero Kiliziya Gatolika iyo iri gusa nk'aho iri gushimangira iyi nyigisho yabo ko ariyo y'ukuri ishingira ku bintu bibiri ishingira ku gihe nyine kiriya gice samatanze ku gihe Yesu yatangaga uyu mugenzo ndetse bakanashingira ku gice cya gatandatu cy'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana. Ariko mu by'ukuri impamvu atari ukuri nuko ikibazo kiri hano nuko nyine nabo no gusobanura ibyanditswe babisobanura nyine kuri yabyanditse nta kintu bakuyemo nta kintu bongeyemo nimba avuze ngo umutsima cyangwa se umugati akavuga ngo uyu ni umubiri wanjye batangiwe ni ukuvuga ngo nta kindi kintu bakuraho baravuga ngo nyine ni umutsima Yesu agiye kubahaba umubiri we nuko nyine ni umubiri bari bugiye gute bari bufate nimba avuze igikombe yagihindura yakibazanira akavuga ati nta maraso y'isezerano rishya ava ku bwanishwa ngo babe bari ibyaha bagahita nyine babifata gutyo bakavuga ngo ni amaraso nyine yande ya Kristo nta kintu gito bagize gute bahindiyemo. Ni nayo mpamvu no mu gice cya gatandatu cya Yohana w'ubutumwa bwiza ni igihe Yesu aba ari kwigisha abayuda ari kubabwira yuko nibatarya umubiri we nibanywe n'amaraso ye ngo ntibashobora kubona ubugingo buhoraho akababwira ko umubiri we ari ibyo kurya by'ukuri ndetse n'amaraso ye ari ibyo kunywa by'ukuri akababwira ko mu by'ukuri umuntu utabifata atazabasha kugira gute guhabwa ubugingo buhoraho nabyo rero bakabisobanura mu buryo bufatika nyine kuriya nta kindi kintu wongeyeho nta kindi kintu bakuyeho. Ariko mu by'ukuri tubona ko kiriya cyanditswe cya Yohana ubutumwa bw'isi igice cya gatandatu ntabwo mu by'ukuri cyari kikuvuga ku ifunguro ryera ahubwo ni icyanditswe Yesu yavugaga ahubwo asa nk'aho ari nko gushyiraho ari nko gusobanura ibimenyetso ahubwo by'ifunguro ryera cyangwa se by'igaburo ryera kubera ko ntunasobanura ko umubiri we agasobanura n'amaraso ye kandi tubona ko nyine umubiri we n'amaraso ye nibyo umugati na divayi biza kuza guhagararira. Niyo mpamvu rero iki gice bagifata gutyo bakagifata kandi mu buryo bufatika ntabwo mu by'ukuri iki gice cya Yohana ubutumwa bwiza igice cya gatandatu ntabwo kivuga kuri WhatsApp oya ahubwo mu by'ukuri ni passage cyangwa se ni igice Yesu yari ari kuvuga ahubwo kuri sembole cyangwa se kubishushanya ifunguro ryera cyangwa se igaburo ryera. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri byarabagoye kuba Yesu yarababwiye nyine akababwira ngo barye umubiri we ndetse banywe n'amaraso ye kugira ngo bahabwe ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo babaye koko basobanura ko iki gice cya gatandatu cya Yohana ari igaburo ryera.
ikintu Yesu ibo abagaturika bagisobanura niho kuvuga ko mu byukuri umbatizo ni gaboro ryera bihesha ubugingo buhora ubundi niko byaba bisobanuye baba bavuze ko mu byukuri ifunguro ryera cyangwa se gaboro ryera bihesha umuntu ubugingo buhoraho kuko nimba Yesu yaravuga ko uburyo umubiri we akanywa n'amaraso abafite ubugingo buhoraho nimba rero bagisobanura mu buryo buriteranye yuko mu byukuri uyu mubiri wa Kristo yavugaga n'amaraso ye bisobanura ifunguro ryera cyangwa se gaboro ryera mu kwerekana ko ubifata cyangwa se uyifashe nta kindi bafite ubugingo buhoraho ariko nyine ikintu kibitandukanye hano ni uko mu by'ukuri ntabwo Yesu ari kuvuga igice cya gatandatu ntabwo yari kuvuga nyine rotsa cyangwa se gaboro ryera ariko rero kubisobanura mu buryo nyine bufatika cyangwa se buriteranye bituma nyine mu by'ukuri ibi bintu nyine bihabana n'icyo Kristo nyine yashyiriyeho uyu mugenzo rero abayahudi rero bumvaga ko Yesu Kristo ari kubabwira kuburyo umubiri we n'amaraso mu buryo bufatika nibuke iki gice gihamya uburyo Yesu Kristo amaze kubibabwira birivuga ko ngo bamwe mu bigishwa ngo baragiye abatese none uyu ni ibyo ari kuvuga ari kuvuga ngo turye umubiri we ngo tujye n'amaraso ye ariko ngo ajye kubasobanurira bababwira ngo umubiri ntacyo uvuze n'amaraso ntacyo uvuga ahubwo magambo babwira niyo mwuka kandi niyo bugingo Yesu none abasobanurira ko mu by'ukuri icyo ari kuvuga ntabwo ari ukurya umubiri nk'umubiri we ufatika cyangwa se ari kuvuga ngo kunywa amaraso ye nko kunywa amaraso ye mu buryo bufatika ahubwo ikintu yari ari kuvuga cyane yakivuze muri Yohana igice cya gatandatu umurongo wa 36 reka samaha gusomera Yesu arababwira ati ijya mutima w'ubugingo uzaho ntazasoza na hato mwizere ntabwo azajya inyota na hato urumva ko Yesu yavugaga ko umuntu utazagira inyota ntuzamwizere rero iki gice nyine nicyo cyangwa se iyi verse igaragaza neza noneho gusobanura neza bwakiriye igice cya gatandatu kiliziya gatolika ikoresha ko ari ingaburo ryera mu gihe ibyanditswe byo bikoresha ko mu by'ukuri nta kindi kintu Yesu yavugaga yavugaga kumwizera kugira ngo ahabwe ubugingo buhoraho niyo mpamvu rero mu by'ukuri kutabyumva gutyo nyine ni ikibazo gikomeye cyane kandi bituma nyine ibyo bijyana nyine ibinyoma cyangwa se bikazana ikinyoma mu mitekerereze y'abantu bibwira ko mu by'ukuri iki gice cya gatandatu cyavugaga ku ingaburo ryera ahubwo ni igice ahubwo cyerekana mu by'ukuri ibi bikoreshwa cyangwa se n'ibyo bihagarariye mu ifunguro mu ingaburo ryera ikindi kandi wenda nababwira nacyo nyine kidakwiriye ni uko mu by'ukuri umuntu nyine nk'ubu itorero rya gatolika ritekereza ko nyine kiriya gice cya gatandatu kivuga ku igaburo ryera ni uko mu by'ukuri umuntu wese nyine nk'uko nababwiye umuntu wese ujya ku igaburo ryera mu by'ukuri wo kuri we kubera kubisobanura nyine mu buryo bufatika kandi atari icyo bisobanura nyine yabona ijuru kubera ko Kristo yaravuze ngo ujye umubiri we akanywa n'amaraso ye aba afite ubugingo buhoraho rero nyuma babisobanura gutyo kuvuga ngo umuntu wese mu by'ukuri yagira igaburo ryera kuko babifata mu buryo bufatika nta kintu bajya nta kintu bagabanyiriyeho byerekana ko mu by'ukuri nyine babahamije yuko umuntu wese igaburo ryera nyine bigira akamaro nyine mu gukiza umuntu ariko mu by'ukuri ntabwo nyine ari ukuri ntabwo ari ukuri ku ijambo ry'imana ikindi kandi nababwira nyine nuko iyo biza kuba koko mu gihe Yesu yashyiragaho igaburo ryera kuri wa munsi yasezeraga abigishwa be abigishwa be mu by'ukuri ntabwo byari bigoye ko babyumva kubera ko abigishwa be byari kubagora kubyumva kuko Yesu we yari yambaye umubiri imbere yabo ntabwo nyine ari kubabwira ngo uyu mugati wabaye umubiri we kandi n'ubundi bakimubona babona amaraso ye kandi nawe bakimubona noneho akababwira ngo agire gute akababwira ngo nibamurye nibanywe n'amaraso ye mu by'ukuri ni ikintu nyine kidashoboka ahubwo icyo dukwiriye kumva mu by'ukuri ni uko umugati icyo biriya yerekana ni uko nyine usobanuye cyangwa se ari igishushanyo cyangwa se simboli y'umubiri wa Kristo naho igikombe kigahagaragara cyangwa se kikaba gisobanura ari simboli y'amaraso ya Kristo rero iyo ibi bintu nyine biri gukorwa gutya mu by'ukuri icya mbere cyo uyu mugenzo uba wangiritse cyangwa se uyu mugenzo nyine nta busobanuro ufite iyo bibaye mu buryo buri iteranye ikindi kandi ni uko mu by'ukuri abantu babyenterepreta gutya baba bari kwica cyangwa se baba bari guhindura uyu mugenzo kubera ko ntabwo nyine ari ukuvuga bivuga ko ukwiye kubahirizwa niyo mpamvu rero mu by'ukuri hano bibiliya nyine yerekana ko ibi bintu bihaba nyine byanditswe kubera ko bisobanurwa mu buryo budakwiye kandi budakwiye kubera ko bidahura n'ukuri kw'ibyanditswe kubera ko babisobanura mu buryo bufatika nyamara bibiliya yerekana ko ahubwo ari figurative cyangwa se ari ibishushanyo bigaragara igihe turi gufata igaburo ryera rero bikagaragaza ko mu by'ukuri uyu mugati uhagarariye nyine umubiri wa Kristo watanzwe ku bwacu iki gikombe kigaragara amaraso ya Kristo yanywe ku bwacu kugira ngo tugiye gute kugira ngo tubabarirwe ibyaha niyo mpamvu rero mu by'ukuri hari ibintu bibiri nyine numva nshaka nyine kuvugaho kuri iki kintu kimwe cy'uburyo nyine bihabanye n'ibyanditswe ikintu cya mbere ni uko nyine uyu mugenzo uba wangiritse ntabwo rwose tuba tugiye kubahiriza umugenzo nk'uko bikwiye ikindi kintu cya kabiri
nuko twabibonye ku cyumweru uburyo bw'ukuri uku nguku kubona ko umugati wahindutse umubiri wa kristo mu buryo bw'iteranye biba bisa nk'aho ngo tugiye kuramya uyu mugati kuko ni kristo niyo mpamvu twabonye mu gice cya gatanu uburyo bw'ukuri biba bisa nk'aho noneho hari nk'ikigirwamana abantu baremye bajya kugifata cyangwa se bajya kwifata twabonye ko bapfukana cyangwa se bakora izindi sine zose zigaragaza nko kuramya nyine uyu mugenzo ariko mu by'ukuri tukabona ko ntabwo nyine bihuye n'uko nyine kubyanditswe rero biba bibaye nko kuramya ikigirwamana twabonye ko mu by'ukuri usetse gusa mu by'ukuri guhabana n'itegeko rya mbere imana yatanze n'irya kabiri kurema igishushanyo ariko kandi wamara ukakibwira imbere ikindi kintu rero cya kabiri uretse gusa kuba bihabanye n'ibyanditswe ahubwo bavuze ngo ahubwo nahabanye n'ubwenge bw'umutima wa kimuntu nuko iki kintu ntabwo nkivugaho umwanya munini kubera ko mvuze ngo umugati wahindutse umubiri mu by'ukuri mu buryo busanzwe umubiri wo ntiwubona cyangwa se nkibona umugati ari umugati mu by'ukuri ibyo bintu byonyine no mu bitekerezo bya muntu ni ibintu bigoye ni ibintu bitumvikana ni nk'uko nakubwira nkakubwira ati iyi telefone yabaye umubiri wanjye ni urugero ntanze mu by'ukuri kandi nkaguha telefone iri telefone ariko nkakubwira ngo uyu ni umubiri wanjye ni nk'uko rero nafata umugati nkawufata nkawugwa nkakubwira ati uwurya ari ku buryo ari umubiri wanjye mu by'ukuri ni ubwenge bw'umuntu mu buryo nyine bwa reason ni ikintu nyine kitumvikana pe ni ikintu kiviyorotinga nyine ugutekereza kwa muntu rero utekereze kugeza ubwo abantu nyine babwirwa ko umugati wahindutse umubiri wa kristo kandi bakwiriye kurya ari umubiri wa kristo ibyo bintu mu bitekerezo by'abantu nyine bakabyakira gutyo bakamenya ngo ni umubiri wa kristo ibyo bintu no mu bitekerezo by'umuntu mu by'ukuri ntabwo ari ibintu nyine bisobanutse kuko tubona ko Yesu kristo ntari ku isi tukabona ko kristo azagaruka nyine ubwa kabiri aje nyine mu isi rero kuvuga ngo kristo ahora agaragara igihe cyose turi gufata igaburo ryera mu by'ukuri ibyo bintu kandi mu by'ukuri mu buryo buri literari turi kubona ari umugati kiba ari ikintu nyine kitumvikana mu buryo nyine bw'ubwenge busanzwe niyo mpamvu rero iki kintu nyine ntabwo gishoboka pe kubera ko nyine gihabanye n'ibitekerezo cyangwa se n'ibyiyumviro by'umuntu ntabwo umuntu wamubwira ukamubwira ngo uyu ni umugati noneho uze kumubwira ngo uryeho ngo kuko ari umubiri iyi ni divayi uyinyweho kubera ko ari amaraso ibi bintu rero nyine ntabwo nyine ari ukuri ahubwo aravuga ngo ahubwo ngo inahabanye n'ubwenge bw'umutima wa kimuntu isenya imimerere y'uyu mugenzo kandi yabaye ndetse ikomeje kuba intandaro y'imigenzo y'ubujiji ni ukwerekana iki ni ukwerekana ko mu by'ukuri uku kunyuranya n'ibyanditswe ni uku kunyuranya n'umutimanama w'umuntu mu by'ukuri bigenda bigasenya imimerere y'uyu mugenzo imimerere y'uyu mugenzo ni iki ni uko mu by'ukuri bibiliya yerekana ko ntabwo uyu mugati wabaye umubiri wa kristo mu buryo buriterane na divayi ntabwo iba yabaye amaraso ya kristo mu buryo buriterane ahubwo tubona ko ari ibishushanyo rero mu by'ukuri iyo birenze ibyo ngibyo biba byahinduye nyine imiterere cyangwa se imimerere y'uyu mugenzo bigatuma rero mu by'ukuri ababifata nyine bageze gute babihinduye ikindi kandi ngo ndetse ikomeje kuba intandaro y'imigenzo y'ubujiji ndetse no kuramya ibigirwamana bukabije impamvu iki kintu bakivuze uburyo bikomeje kuba intandaro y'imigenzo n'ubujiji ndetse no kuramya ibigirwamana bukabije ni uko uyu munsi muri kiliziya gatolika ibyo bintu bigikorwa ibyo bintu nyine biracyakoreshwa twabibonye mu gitambo cya misa uburyo iyo ibyo bintu biri gukoreshwa igihe cyose nyine abantu babona ko bagiye kurya umubiri wa kristo mu buryo bufatika bakanywa n'amaraso ya kristo nako nta nubwo banayabaha ibo barya umubiri wa kristo gusa amaraso n'umubiri bigafatwa na padiri kandi tubona ko kristo we yavuze ko mu by'ukuri urya ku mubiri we ari nawe unanywera ku gikombe rero ibi bintu impamvu bavuga ko mu by'ukuri bikomeze nyine kuba intandaro y'imigenzo y'ubujiji ndetse no kuramya ibigirwamana ni uko mu by'ukuri ibi bintu muri kiliziya gatolika nyine biracyakoreshwa
ni umuhango nyine ucyubahirizwa abantu baracyegera nyine ukaristiya bumva ko ari Kristo bagiye kugira gute bagiye gufata. Rero niyo mpamvu iki gice nyine cyerekana ko inyigisho ari ikinyoma, kuko ihabanye n'ibyanditswe nk'uko twabivuze, kubera ko bisobanurwa mu buryo budahuye n'ibyanditswe. Ikindi kandi tukabona ko bihabanye n'ubwenge n'umutimanama wa muntu. Ibi bintu rero bigakomeza kuba intandaro y'imigenzo y'ubuyobe ndetse no kuramya ibigirwamana nyine gukabije. Ngicyo icyo igice cya gatandatu nyine kigisha. Ikindi kintu rero igice cya karindwi kivuga, kivuga ko bafata igamuro by'ukuri, nubwo bafata ibigaragara muri uyu mugenzo ariko mu mutima kubwo kwizera kandi rwose mu kuri baba bafashe kandi bariye kuri Kristo wabambwe ubwe mu mwuka, nyamara si mu buryo bw'ibifatika cyangwa mu by'umubiri. N'ibyiza byose baronkera mu rupfu rwe, nubwo umubiri n'amaraso bya Kristo bitari ibyo bigaragara inyuma, ahubwo mu mwuka kubwo kwizera bigaragarira abo bizeye muri uwo mugenzo, naho ibifatika bafashe byo bikabonekera ibyiyumviro byabo by'inyuma gusa. Iki gice nacyo mu by'ukuri ni igice nyine cyerekanya nyine uburyo budakwiye nyine bwo gufata igaburo ryera. Abafata igaburo by'ukuri nubwo bafata ibigaragara muri uyu mugenzo ariko mu mutima kubwo kwizera kandi rwose mu kuri baba bafashe kandi baririye kuri Kristo wabambwe ubwe mu mwuka. Dore ikintu hano biri kwerekana ashaka kuvuga hano, nuko mu by'ukuri ni ukwerekana ko igihe turi gufata igaburo ryera, ikintu cyane gikwiriye kuba kiyoboye imitima y'abari kurifata ni ukwizera kuruta gukoresha cyane nyine cyangwa se kugendera cyane ku bifatika. Gufata igaburo mu buryo bukwiye, nubwo mu mugenzo bafata ibintu bigaragara, dufata umugati tugafata na divayi, ariko mu mitima yabo haba hakwiriye kuba hihishe cyangwa se haba hakwiriye kuba hari ikintu mu mutima wabo haba hakwiriye harimo nyine kwizera cyane. Uku kwizera rero niko gutuma babona ko uyu mugati ntabwo ari umugati nyine usanzwe, ahubwo umaze gusengerwa uhinduka mu by'ukuri nyine umubiri wa Kristo. Niyo twabonye ngo ugirana isano na Kristo wabambwe, ni ukwerekana ko mu by'ukuri mu mitima yabo ikiba kiyoboye ni ukwizera, ntabwo cyane bagendera ku bifatika, ahubwo mu mitima yabo kubwo kwizera kandi rwose mu kuri baba bafashe kandi bariye kuri Kristo wabambwe ubwe mu mwuka. Niyo mpamvu no ku cyumweru twiga, ntabwo nyine tugenda tureba uburyo Bibiliya cyane igenda itwereka kwita ku bintu bifatika turi gukoresha, ahubwo igenda itwereka ibyo bifatika hari icyo biri gusemburiza, hari icyo biri kwerekana. Icyo rero ntabwo tukibonesha amaso, ahubwo kubw'umugenzo twasigiwe na Kristo, kubwo kwizera ijambo ry'Imana n'icyo Kristo yadusigiye, nyine twizera ko uyu mugati nyine uba uhagarariye umubiri wa Kristo. Iyi divayi igahagararira amaraso ya Kristo. Kubwo kwizera rero bituma tutita ku bifatika, ahubwo tukareba mu by'ukuri kubwo kwizera icyo ibyo bintu bigize gute bihagarariye. Uko niko rero gufata igaburo ryera mu buryo bw'ukuri. Ikindi kandi ngo baba bafashe kandi bariye kuri Kristo wabambwe ubwe mu mwuka, ntabwo ari mu buryo bufatika nk'uko nyine abagatolika babivuga, ntabwo tuba turiye Kristo mu buryo buri fizikali mu buryo bufatika, ahubwo ngo tuba turiye ku mubiri wa Kristo mu buryo bw'umwuka cyangwa se kubwo kwizera, kuko tuba twizeye ko nyine umuhango niyo wawutanze kandi atubwira n'uko ukwiriye kubahirizwa. Nicyo gituma tubikora na kwizera kuruta cyane kubirebera nyine mu bifatika. Nyamara si mu buryo bw'ibifatika cyangwa mu by'umubiri,
n'ibyiza byose baronkera mu rupfu rwe. Nubwo umubiri n'amaraso bya Kristo bitari ibyo bigaragara inyuma. Subira inyuma wenda ku gice cya gatanu kugira ngo nyine dusobanure iki gice. Haravuga ngo ibintu bifatika bikoreshwa muri uyu mugenzo iyo bimaze gutunganyirizwa gukoreshwa nk'uko Kristo yagennye bigirana isano na Kristo wabambwe nk'aho ari we by'ukuri nubwo byo biba ari ibishushanyo ku buryo rimwe na rimwe byitwa amazina y'ibintu bihagarariye mu yandi magambo umubiri n'amaraso bya Kristo nubwo mu buryo bw'ukuri no mu miterere yabyo bikomeza kuba umugati na divayi gusa nk'uko byari bimeze na mbere. Nicyo gituma rero mu by'ukuri hano bavuga ko nubwo umubiri n'amaraso bya Kristo bitari ibyo bigaragara inyuma ahubwo mu mwuka kubwo kwizera bigaragarira abo bizeye muri uwo mugenzo. Ibigaragara inyuma ni umugati ni na divayi ariko kubwo kwizera mu mwuka kubizera bagiye gufata iri gaburo ryera baba bazi neza yuko icyo bagiye gukora nuko baba bagiye kurya umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo byo bihagarariye muri uyu mugenzo ngo naho ibifatika bafashe byo bikabonekera ibyumviro byabo by'inyuma gusa. Niyo mpamvu nababwiye ngo nyine iyo nk'iriya nyigisho nyine uburyo iha abanye ninde muntu ujye ujya gufata umugati ko tujya turifata wenda ari igihe wenda dukoresha capati cyangwa tugakoresha nyine umugati ninde muntu wari wajya gufata uriya mugati nyine akibagirwa ibitekerezo bikagenda akibagirwa ko ari gufata afite umugati ndetse na test cyangwa se uburyohe nibwa wa mugati ni wa mugati ntabwo ujya wumva ngo hari akandi kantu kagiyemo ngo kubera iki ariko kubwo kwizera mu buryo bw'umwuka bitwemeza yuko icyo turi gukora turi kurya umubiri wande wa Kristo. Ariko mu buryo by'ibyiyumviro byacu ntabwo bihinduka ngo duhite twumva ko mu by'ukuri noneho wa mugati wahindutse ukundi ahubwo mu byiyumviro byacu mu bitekerezo byacu bikomeza rwose kuba iki bikomeza kuba umugati bigakomeza kuba na divayi bwa buryohe bwa divayi niyo ukomeza kumva wa mugati niyo ukomeza kumva nyine uko ukoze ariko mu by'ukuri kubwo kwiza niyo mpamvu iki gice cyerekana ko mu gufata neza igaburo ryera kandi mu kurifata mu buryo bw'ukuri nuko cyane cyane mu mitima haba hari ukwizera ikindi kandi bakamenya ngo iri gaburo ryera kurifata ni sembura ariko yo mu buryo bw'umwuka ntabwo ari mu buryo bw'ibifatika ariko nka kiliziya gatolika yo ibifata iri guhamya ko mu by'ukuri atari mu buryo bw'iki atari mu buryo bw'umwuka ahubwo nibifatika. Niyo mpamvu iyo bagiye nyine gufata ukaristiya nyine bagerageza ibitekerezo byabo n'ibyumviro byabo nyine bagerageza nyine kubyumvisha uburyo atari iki atari ukaristiya atari umugati ahubwo ari umubiri wa Kristo. Rero ibyo bintu nyine bikagenda byica nyine navuga ngo cyangwa bihabanye n'imyumvire nyine y'umuntu bwe. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri abafata igaburo by'ukuri nubwo bafata ibigaragara muri uyu mugenzo ariko mu mutima kubwo kwizera kandi rwose mu kuri babafashe kandi baririye kuri Kristo wabambwe ubwe umwuka tuba turiye umubiri wa Kristo tuba tunyweye amaraso ya Kristo atari mu buryo bugaragara ahubwo ari mu buryo bw'iki ari mu buryo bw'umwuka ngo nubwo umubiri n'amaraso bya Kristo bitari ibyo bigaragara inyuma umubiri wa Kristo n'amaraso ya Kristo ntago aba ari ibi bigaragara inyuma ahubwo mu mwuka kubwo kwizera bigaragarira abo bizeye muri uwo mugenzo nayo ibifatika bafashe byo bikabonekera ibyiyumviro byabo by'inyuma gusa.
niyo mpamvu hano muri iki gice cya gatanu bavuga ngo mu buryo bw'ukuri mu miterere yabo bikomeza kuba umugati na divayi gusa nk'uko byari bimeze uko byari bimeze mbere ya rero n'iki gice cya karindwi nacyo mu by'ukuri ngiki cyo kigisha ngiki cyo kivuga nuko gufata igaburo ryera mu buryo bw'ukuri nuko mu by'ukuri hakwiriye kubaho hari nyine bijyana n'ikintu kitwa kwizera cyangwa se kurifata ariko bitari mu buryo bugaragara ahubwo ari mu buryo buri spiritual nimvuga spiritual nitwumve ko wenda hari umwuka abantu bajyamo wenda umuntu agiye kurifata ngo arajya mu mwuka ibitekerezo bye nyine bigenda ukundi bitume nyine oya nuko nyine tumenya icyo uyu mugato hagarariye tukamenya icyo iyi divayi hagarariye igihe tugiye kubifata tukabifata nyine twizeye koko k'uyu mugati igihe wasengewe wahindutse koko umubiri wa Kristo atari mu bifatika ahubwo mu buryo bw'umwuka bituma rero mu by'ukuri ubwo buryo bwo gufata igaburo ryera biba nyine ari ikintu cy'ingenzi kandi rwose nyine gifatika iki gice rero cya nyuma ndavuga ngo abantu bose batamenye kandi batubaha Imana kuko batabasha kugirana ubusabane na Kristo bityo ntibakwiriye kwegera ameza y'umwami kandi ntibashobora gusangira kuri ubu bwiru bukomeye batizaniye icyaha gikomeye igihe cyose batarahinduka bityo ntibakwiriye kubyemererwa niyo mpamvu umuntu wese wegera bidakwiriye ayo meza aba yizaniye gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami kandi akaba aririye anywereye gucirwaho iteka tugiye kureba noneho abantu nyine batemerewe nyine ku abantu nyine batemerewe nyine kwegera ameza y'umwami mu by'ukuri hano bavuze ngo abantu bose batamenye kandi batubaha Imana aba bantu mu magambo make nyine ni abatizera nyine abatizera kubera ko hano bavuze ngo kubera ko kuko batabasha kugirana ubusabane na Kristo tubona ko umuntu agirana ubusabane na Kristo bya igihe yamwizeye rero ntago abantu batizera bakwiriye kwemererwa kwegera igaburo ry'umwami kuko badafitanye ubusabane nawe abantu mu by'ukuri badahamya ukwizera kwabo bahamya ukwizera kwabo muri Yesu Kristo aba bantu rwose ntago bemerewe kwegera igaburo ry'umwami bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo abantu bemerewe kwegera igaburo ry'umwami ni abantu nyine bamwizeye impamvu hano bavuze nyine ngo nuko batabasha kugirana ubusabane ubusabane na Kristo mwibuke numva ari mu gice ingingo ya mbere ku murongo wa nyuma hajya avuga ngo akavuga ngo ndetse iri gaburo ryera ngo rikababera nk'isezerano ry'igihango cy'ubusabane bwabo nawe iri gaburo ryera nyine rigaragaza igihango aba bizera bafitanye na Kristo ubwe ngo ndetse no hagati yabo ubwabo rero ni ukuvuga ngo rero umuntu utizera icya mbere nta busabane bafitanye na Kristo ikindi kandi nta n'ubusabane afitanye n'abandi bizera icyo gihe rero uyu muntu ntabwo yemerewe kugira gute ntabwo yemerewe kwegereza kugera kuko atari adafitanye isano cyangwa se ubusabane nande na Kristo kandi tukabona ko iri gaburo ryera nta wundi rihamye nta wundi rigaragaza ni Kristo ni urupfu rwa Kristo niyo mpamvu rero umuntu udahamya ukwizera kwe uyu muntu rwose ntabwo akwiye rwose kwegera igaburo ryera ikindi kandi bavuze gusa ntago bakivuze hano n'umuntu kandi ariko bose nyine ni abanyabyaha umuntu nyine wigometse ku Mana cyangwa se ufite ibyaha nacyo wenda ndaza kukivugaho batanze urugero rw'uriya muntu
wo mu gice cya gatanu abakorinto ba mbere uriya muntu kiriya cya cyabonetse mu itorero icyaha ngo kitaboneka n'abapagani umuntu nyine kuryamana n'umukasi aravuga ati mu by'ukuri hari ibyaha nabyo mu by'ukuri bigaragaza nyine kwigomeka ku ijambo ry'Imana mu buryo nyine mu buryo buri hejuru uyu muntu rero mbere yuko ajya kwegera igaburo ryera akwiriye kubanza nyine kurepentinga uyu muntu rero nawe nubwo yaba yizeye ariko akwiriye mu by'ukuri kubanza kurepentinga bitewe nyine nuko nyine kugenda kwigomeka nyine kuri ku ijambo ry'Imana kubera ko mu by'ukuri agiye kurifata byerekana nyine kwanduza nyine uyu muhango wera niyo mpamvu rero mu by'ukuri dukwiriye nyine kurinda iri gaburo ryera tutemerera nyine abantu mu by'ukuri nyine habayo kwigomeka nyine ariko mu buryo burenze nk'iki kigero batanze hano kugira ngo mu by'ukuri yemererwe kwegera igaburo ryera niyo mpamvu akenshi nyine Pawulo akoresheje ijambo Abakorinto ba mbere igice cya 10:29 akavuga ngo nicyo gituma nyine hano babivuze ngo bityo ntibakwiriye kwegera ameza y'umwana abo bantu ngo kandi ntibashobora gusangira kuri ubu bwiru bukomeye urumva ko nyine baracyababuza ko abantu ntabwo bakwiriye nyine kwegera igaburo ryera ikindi kandi hano bavuze ngo batiza ni icyaha gikomeye igihe cyose batarahinduka turaza kureba numva ya besi amaze iminsi abibaza mu by'ukuri ku gucirwa hiteka bibiri ivuga ni gute bityo niba kubera ko impamvu batagomba kubyemererwa hano yabivuze ni ukugira ngo batizane icyaha gikomeye kandi icyo cyaha gikomeye akivuga hariya mu Bakorinto ba mbere kivuga ngo ni icyaha cyo gucumura ku mubiri w'umwami n'amaraso ye cyangwa se ku mutsima no ku gikombe ni ukwerekana ko mu by'ukuri ibi bintu nyine bizana icyaha gikomeye igihe cyose batarahinduka igihe cyose umuntu atarizera akemererwa nyine kuba ku igaburo ryera nyine hari aho nasomye banavuga ko mu by'ukuri habaye koko hari umuntu muzi ko atarizera mukaba muzi ko mugiye kumuha igaburo ryera nyine icyo kintu kiba ari ikintu nyine kibi kiba ari ikintu nyine kidakwiye kuko uwo muntu nyine muba muri kumushyiraho akaga ariko kandi natwe abari kutangira igaburo ryera mu by'ukuri ni ukutedifayinga cyangwa se kudatuma uyu mugenzo nyine ugaragara nk'umugenzo nyine wera ngo bityo ntibakwiriye kubyemererwa ntabwo bakwiriye kwemererwa nyine kwegera igaburo ryera ngo niyo mpamvu umuntu wese wegera bidakwiriye ayo meza ngo aba yizaniye gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami iki kintu kivuze iki niyo mpamvu umuntu wese wegera bidakwiriye ayo meza y'umwami aba yizaniye gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami ahangaha ni ukwerekana ko mu by'ukuri umuntu wari uzi uburyo igaburo ryera rikwiriye kubahirizwa cyangwa se uburyo rikwiriye gukoreshwa noneho mu by'ukuri mu gihe agiye kurifata akirengagiza uko kuri akarifata uko bidakwiriye uwo muntu mu by'ukuri abakoze icyaha ni icyaha kimeze gute ni icyaha cyo gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami niyo mpamvu mu bo twaganiriye ubushize ni uko iyo bavuga ngo umuntu wese yisuzume yinire icyo bari kuba bari kuvuga ni ukugira ngo urebe koko nimba uko ugiye kurifata bihuye n'uko bibiri bivuga kuko tubona ko kiriya gice Pawulo yavugaga yari kwerekana uburyo bari gufata igaburo ryera mu buryo budakwiriye rero agasobanura ngo igihe bagiye kurifata bakwiriye kuba bakwiriye kumenya ko koko bari kwifata nk'uko Kristo yari yatanze ko rikwiriye gufata niyo mpamvu rero hano havuga ngo bityo ntibakwiriye kubyemera niyo mpamvu umuntu wese wegera bidakwiriye ayo meza umuntu wese yaba utizera cyangwa se uwizera aba yizaniye gucumura ku mubiri n'amaraso by'iki by'umwami hano bavuze ngo kandi akaba aririye ananywereye gucirwaho iteka iki kintu kivuga gucirwaho iteka ntabwo ari ukurimbuka ahubwo ni uko nyine ni judgment
tubona ko hariya mu bakorinto ba mbere avuga ngo nicyo gituma bamwe bagwaragurika nicyo gituma bamwe basinzira nyine byerekana ko mu by'ukuri hari igihe ko ku Imana ishobora gutanga judgment ku gihe abantu bari gufata igaburo gera nabi i judgment rero ntabwo nyine ari gucirwa hitaye no kuvuga nko kurimbuka oya kuko bibaye kurimbuka kubizeraho byonyine hari ibindi byanditswe nabyo byaba bigize gute byaba byirengagijwe ahubwo no kwerekana ko mu by'ukuri hari igihe ko ku Imana itanga ibihano kubwo gufata igaburo gera nabi yaba kuba ruzi ukuri agatangira kurifata mu buryo budakwiriye yewe n'igihe wizera utizera atangiye kugira gute atangiye gufata igaburo gera kandi mu by'ukuri ataragirana ubusabane nande ataragirana ubusabane na Kristo rero habayeho rero n'umuntu ufite nyine kwigomeka ku ijambo ry'Imana mu buryo nyine buri hejuru uwo muntu mbere y'uko yegera igaburo gera akwiriye kubanza rwose kuri pentinga kugira ngo mu by'ukuri nyine yegera ameza y'umwami nyine atunganye aboneye rero iki gice rero nacyo cyanyuma nacyo ngiki cyo kivuga nuko mu by'ukuri utizera ntakwiriye kwegera ameza y'umwami ndetse nta nuko akwiriye kwemererwa kugira gute kuyegera ikindi kandi nuko n'uwizera nawe cyangwa undi muntu wese akwiriye mu by'ukuri adakwiriye kwegera ameza y'umwami mu buryo budakwiriye kuko ibyo ngibyo bizana gucumira ku mubiri n'amaraso y'umwami kandi noneho ikirushijeho nuko hari igihe Imana itanga judgment mu gihe abantu bari gufata ifunguro ryera cyangwa se igaburo ryera nabi rero iyi judgment ntabwo ari ukurimbuka ahubwo nuko Imana itanga iki itanga ibihano kuko ku mupagani ho cyangwa se kutizeraho n'ubundi abazagira gute aba ari uwo kurimbuka niyo mpamvu nta kundi kurimbuka ahubwo mu by'ukuri hari ibihano Imana itanga ku gihe abantu bari gufata igaburo ryera nabi rero bavandimwe ibi bikanyine mbivuzemo mu buryo nyine mu by'ukuri buhimye ariko mu by'ukuri ndi kubereka mu by'ukuri icyo byigisha igice cya gatandatu kigisha nyine mu by'ukuri ko inyigisho y'ikinyoma ivuga ko umugati uhinduka umubiri wa Kristo mu buryo bufatika divayi igahinduka amaraso ya Kristo mu buryo bufatika iyo ari ikinyoma kubera ko icya mbere ihabanye n'ibyanditswe ikindi kintu cya kabiri ni uko ihabanye n'ugutekereza k'umuntu cyangwa se ivioletinga ituma nyine isa nkaho yica cyangwa se ihumisha ibitekerezo by'umuntu nyine gutekereza uko byagakwiye gutekerezwa iki gice cya karindwi twabonye ko mu by'ukuri abafata igaburo ryera bakwiye kurifata ariko cyane cyane bizera ibyo bifatika bihagarariye bakarifata cyane atari mu buryo bufatika ahubwo mu by'ukuri mu buryo bw'umwuka ubwo nibwo buryo bwiza bwo gufata igaburo ryera ikindi kandi tubonye ko abantu mu by'ukuri badakwiriye gufata igaburo ryera ni abatizera abo batizera impamvu badakwiye kurifata ni uko bataragirana ubusabane na Kristo uwo igaburo ryera rigira gute rihamye ibi rero kurifata uko bidakwiriye ibi ngibi bizana igihano cyo gucumura cyangwa se icyaha cyo gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami ariko kandi bigatuma rimwe Imana izana judgment cyangwa se izana ibihano ibyo rero bigatuma mu by'ukuri turushaho nyine kumva uburyo uyu mugenzo cyangwa se iri gaburo ryera rikwiriye nyine kubahirizwa nyine mu itorero rya Kristo ya murakoze wenda ndizera ko yaba ari ibibazo turi buze kubaza wenda n'inyunganizi turaza kurushaho kumva kugira ngo wenda dushobore gusobanukirwa nyine dusoza nyine uyu mugenzo nk'uko nyine twawize sawa murakoze habaye rero hari umuntu ufite